ibintu byose by'agaciro umuntu aramutatanga ibintu bye byose by'agaciro byo mu nzu ye kugira ngo agure urukundo abantu ntibabyitaho ikiraro umfashe ku rukundo rukomeye nk'imva uramenye rero uzakomeza umukunde nk'uko wamwe wabyihugiye imana ikugire neza azamura ikiganza cyawe azamuca inyuma nayoca inyuma nanjye nzabi niyo ndahiro twageranye ko nawe uzabatuma naguca inyuma nawe nzabikora no nubikora itabikoze ntabwo nzabikora nimbikora nabikoze imana izampane bikabije icyo kirahagije ubwiza ukuri reka twikomereze imana ihabwe icyubahiro ntajya abeshya mugeni n'uvugisha ukuri mugeni mwiza aho yesu reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko uri amahoro nta kibazo na kimwe ufite uwo dukurikiye umeze neza ngira ngo ukwiye gushima imana ariko ukafasha n'abatameze neza kugira ngo bave mu bwigunge barimo cyangwa se mu bihe byiza batarimo ni Baraka TV ngira ngo nk'ibisanzwe umaze kumenya ko aha ngaha wabona amakuru menshi atandukanye y'ingeri zose gospel ndetse n'ibindi byinshi cyane entertainment ndetse n'ahandi henshi kabisa tugenda tuguha amakuru cyane cyane aba agezweho ngira ngo yari 2019 benshi mwe mutaratangira gukoresha social media cyane cyane zitari zakwirakwira cyane ariko uko byagenda kose rino jambo ntago ari urwa mbere ubyumvishe mu matwi yawe gusa ibyarikurikiye nibyo urumva bwa mbere mu matwi yawe ngira ngo mwabonye video ni ntoya y'umunota umwe umugore asezeranwa imbere y'Imana ari kumwe n'umugabo we ndetse n'umupasiteri wabasezeranyaga bari kubabaza ibintu bimwe n'ibindi ababwira ibyo basubiramo uyu mudamu rero yaje kuba asezerana imbere y'Imana pasiteri ubwo yamubwiraga ute se umugabo wawe naguca inyuma uzabigenza ute umugore rero nimba yabisubije muri mikino cyangwa se yikinira mbaza ko yaje kuba abisubiza gusa yaje kuvuga ko nawe azamuca inyuma namuca inyuma gusa abari bari muri salle yaberagamo iryo sezeranwa cyangwa se aho ngaho iryo sezeranwa ryari riri kubera baje kuba bafata iri jambo mu buryo butari bwiza kuko induru yaravuze aha ngaha muri salle ababyeyi yaba papa yaba abamama bari barimo ntago bakiriye neza ijambo habe naka ngaka na gatoya byaje kuba biteza urujijo rero ingaruka zaje kubamo ni izihe umugore yaje kuba ataha ageze mu rugo rwose akubwira ko ijoro rya mbere basezeranye itegeza rigenda neza naka na gatoya cyane ko biza kuvuga ko n'umugabo batamanye igihe bamaranye igihe gito cyane gishoboka umugore rero yitwaje kugira gushya turaganira atubwira byinshi bitandukanye yahuye nabyo mu rugo aho yagize ati mu by'ukuri ririya jambo nasubije narisubije nzi ko ari ijambo risanzwe ariko nyuma yaho haje kubamo akagambane gakomeye cyane abantu barangambanira bavuga ko umugabo wanjye tudakwiye kubana bamushyiramo bakabimugiyemo kugira nyine ubwo hataje kuba byiza cyangwa se tutaje kuba tumeranye neza mu buryo busesuye mu rugo ijoro rya mbere bashyingirwa rero n'umugore n'umugabo baje kuba bigenda nabi cyane ku buryo bukomeye kuko umudamu avuga yuko iri joro ritegeze atazigira ryibagirwa mu buzima bwe habe nakangaka na gato cyane ko nyine umugabo yabaye amubaza impamvu ya rino jambo umugore nawe akamubwira ko rwose bivugaga nyine asubiza bisanzwe ariko umugabo akanga kubyumva ntiyanabyemera habe nakangaka na gato byaje gukomeza bite rero byaje gukomeza ubwo bamaranaga icyumweru cyonyine nyuma yo kubana bagahita ko batandukana umugabo akajya ukwe ndetse n'umugore akajya ukwe hari uwakibaza n'umugore kamubwiye ko yarasanzwe afite abana babiri uyu nguyu uri ko yari umusore bari babanye nuko rero nyuma yo kuvuga rira jambo biza kugenda nabi umudamu yarambwiye ati nari ngiye gushaka umugabo rwose nzi ko mbonye ibisubizo by'ibibazo nari mfite kuko isi ntabwo yari imereye neza naka ngaka na gato nyamara ubundi
byaje kurangira niyongereye ibibazo mu buryo ahubwo busesuye bugaragara. Byagenze bite rero? Umugabo akimara kugenda ntabwo yabwiye umugore aho yerekeje, yaragiye amusiga aho ngaho arigendera. Mu kugendera umugabo umugore yageragezaga kumenya impamvu agiye, akamuhamagara kuri telefone ntamufate, yakoresha ni telefone yakumva ariwe ndetse akamukupa. Ntabwo byaje kuba bigenda neza rero ku mugore, yaje kuba aruhana n'abo bana biwe, biza kugeraho abonye inzu bari bashyingiwe atayigumamo, biza kuba ngombwa ko yimuka maze ajya kuba mu yindi nzu yiwe wenyine. Twaje kuvugana rero atubwira yuko ubwo twavuganaga njye nawe navuganye nawe bamusoye mu nzu arimo yakodeshagamo, ntabwo nyine ubuzima bwari bumeze neza. Ntamubiye byose ngira ngo mwabibonye kuri screen zanyu ni isezeranya ryari ryabaye hagati yiwe n'umugabo we, maze aramubwira ati umugabo we naguca inyuma bizagenda bite? Nyine nawe asubiza ko nawe azamuca inyuma. Bamubajije ati n'umukimuta atabikoze? Ati Imana izampane. Birumvikana rero ko ashobora kuba yabivuze aze ko ari ibintu bisanzwe, ariko ntabwo byaje kuba ibisanzwe ku mugabo we ndetse n'umuryango we, aho waje kuba ubyakira nabi cyane ku buryo bukomeye. Maze kubyakira nabi rero ukumva ntabwo byaguye neza, umugore yageze aho ndetse bamwirukana bamukura mu muryango binyuze mu kuba umugabo yaramutaye akamuta wenyine akigendera. Ubwo nakubwira ko divorce yabo niko ndayita yabaye nyuma y'icyumweru kimwe gusa basezeranye, umugabo aragenda n'isaha magingo aya ngaya ntabwo umugore azi aho yaba yererekeje. Gusa amubwira ko ijambo ryamujyanye nyine ari ririya yamubwiye ry'uko ngo namuca inyuma nawe azamuca inyuma, ni ijambo ritakiriwe neza bari bari mu iyo sare. Umugore yambwiye ko mbere yuko abana n'uyu mugabo n'undi aba bana yari afite, umugabo we wa mbere wari yari yaramutaye, nuko atangira kuruha ashaka imibereho wenyine kandi cyane ko yakoraga akazi ko kuzunguza, agenda azunguza ajya kureba ibintu muri Nyabugogo niko yabimbwiraga, maze akaza akabicururiza hano ku Gisozi. Nuko rero ubuzima buzakuba bukomeza butyo kugeza ahuye n'uriya musore, nuko biyemeza kuba bashyira hamwe bagashakira ubuzima hamwe. Gusa ntabwo byaje kuba bikunda nyine kubwira ijambo mwese mwumvise. Umugore mu kuvugana yambwiraga byinshi bitandukanye biri kuranga ubuzima bwe, cyane ko njye namuhamagaye ubwo namuhamagaraga icyo cyumweru cyari gishize yaramusohoye mu nzu ari kugenda acumbeka ku bashuti biwe, cyane ko nyine nyuma yo gutandukana n'umugabo wiwe nyuma yo gukora ubukwe, umugabo amaze kugenda n'ubundi umugore yasubiye muri bwa buzima bwo gushaka uburyo ngo yakora ikihede akongera akanazunguza. Mu by'ukuri njye mu kumubaza ati ririya jambo wivuga ubundi warivuze utekereza ngo icyo yavuze wumva ko ritari buze kugukoraho, yarambwiye uti njye ntago ari uko nabibonaga, sinarose nuko nabifataga, numvaga nyine ari ijambo risanzwe nk'uko umuntu yari kumbaza ati umugabo wawe agira ikintu umubwira nkaba namubwira ngo ndamukunda, numvaga na biriya ari ibintu bisanzwe nyine ntabwo nabivugiye ikibi, nta nubwo nabivuze ngamije ikindi kindi, nabivuze nyine nzi ko nta kibazo na kimwe bitwaye ni ukuri. Nuko rero mukumbwira rero yambwiye ko ryaje kumugeraho ingaruka ku buryo bukomeye cyane, icyo gihe rero bari bamusohoye mu nzu yarabuze icyo yishyura inzu. Nuko byamugendeye rero yarambwiye uti agahinda mbana nako naranye imyaka n'imyaka. Gusa mukumbwira yambwiraga ati umuntu wafashe iriya video ntago umubonye, twakiranuka n'akana gatoya kuko byari byabereye muri sale, rero ukuntu byasohotse muri sale nibyo byaje kuba bintangaza, nyine mbibona hanze mbibona byacaracaye, dore ko cyane akeka ku impamvu n'umugabo we byaje kuba abitekerezaho cyane nuko byari byaramaze gusohoka bikajya mu bantu benshi cyangwa se bikundwa na benshi, niyo mpamvu umugabo we yaba yararakaye kugeza nyine ubwo yiyemeje cyangwa se afashe icyemezo cyo guta umugore. Umugabo rero mu kumubaza yamubajije impamvu yabivuze, nuko umugore amubwira ko yabivuze bisanzwe, nuko umugabo yanga kubyemera amubwira ko hari indi mpamvu ibyihishe inyuma, amusaba kumubwira impamvu yari yihishe inyuma yo kugira ngo atangaze biriya. Umugore amubwira ko nta mpamvu ihari, nuko amaze kumubwira ko nta mpamvu ihari umugabo ntiyabyumva. Mu kutabyumva rero byarangiye
kuvuga umugore ahisemo kuba yaki umugabo ahisemo kuba yakigendera asiga umugore wenyine nuko nko gahunda zagenze magingo ayangaya umudamu ari wenyine ari kumwe n'abana babiri none nk'ibisanzwe nyine nabwira ati asubiye ngiye mu kazi kanje gasanzwe ubundo muzunguzayi nabona 500 nabona 200 nyine njayo ngayo ubuzima bwanjye nubwo ngubwo magingo ayangaya nuko nguko gahunda zimeze niho nyine uko nguko niko ubuzima bumeze kuva yasezerana n'uri ya mugabo ubuzima nuko bumutwaye nuko nawe abyifashemo numbajije nimba cyicuza jambo yavuze yambwiye uti ntabwo nyandicyuza impamvu ntaryicuza nuko ntarivuze ngamije ikibi gusa none iyo ntekereje ko umugabo yagiye ndaryicuza ariko nakibuka ko nabivuze nta mpamvu ariko me itumye mbivuga nkumva nta kibazo kirimo nyine ngira nkagarura umutima nkongera isubizamo imbaraga gusa nubwo nisubizamo imbaraga ntabwo ari ibintu bijya binyorohera kugira ko magingo ange yo ntekereje ubuzima mbayemo ngatekereza ubuzima mbanyemo n'abana ni ibintu ntajya nshyikira naka n'iringiri na rimwe ntabwo njya mbishyikira mu by'ukuri iryo jambo nyine yambwiye uti nageze mu rugo nibaza byinshi bitandukanye bari bambwambaniye ku mugabo wanjye cyane ko yambwiye ati wagira ngo ibyanjye bantanze kuzima rwose nta kintu njya nkora na kimwe ngo kimire nta na rimwe ndagira ku isi ngo numve ntekanye gusa mu by'ukuri icyo nkubwiye ni uko yanze ko twagirana ikiganiro kuri kamera arambwira ati ntago mbikunda igihe nikigera bizangoma ko tuganira gusa uko namwumvise numvise nyine ari umuntu ufite ibintu byinshi byaba bimubangamiye ariko ataba yifuza kuba yabishyira hanze ni nk'ubuhamya ariko bumukomereye ataba yifuza ko yashyira hanze ni uko nguko nabyumvise izimba ruko gahunda zaba zimeze ngira ngo kugenda ubibona muri video unabyumva nyine uko yasubije pasiteri amubajije gusa ngiye yambwiye ko habamo akagambane ndetse ngo kuri umupasiteri wabasezeranyije gusa ntabwo nzi uburyo kaba karabayemo kuko bivugwa ko ngo uno mupasiteri yaba yarifuje cyangwa se hari bivugwa ko uno mupasiteri mu makuru natohoje yaba yarifuje kujya aba yaryamana n'umugore ariko ntibikunde nayo makuru nagiye ntohoza ntabwo ndamenya niba ariyo nzakomeza mbikurikirane mbajije impande nyinshi zitandukanye inkuru mpamo n'imimenya cyangwa se iby'impamo n'imimenya nzabibatangariza gusa icyo naba ngo upfatangarije none aka kanya ni uko nakubwira nyine ko ubuzima bw'uyu mugore buri ahabi ntabwo buri iheza ntabwo ajya yishimira nyine ubuzima arimo gusa nuko nta kundi aba yabigenza ariko nuko nguko gahunda zimeze nyine reka nkubwire ko rwose umugabo we bamaranye igihe cy'ukwezi kumwe icyumweru kimwe cyonyine ahita yigendera ubu nyine umugore n'umuntu aracyari gushakisha ubuzima bya bindi bisanzwe niyemera ko tugirana ikiganiro mu buryo bw'amashusho kugira ngo nzamuzana hano muzamubona kuri kamera zacu nzamubereka ariko natabyemera nyine nta kundi ariko ngiye turaganira umunsi ambwira ubuzima bwe uko bumeze gusa anambwira ko bishobotse azajyana umuntu wafashe ino video mu nkiko nuko atari yabona ubushobozi kuko ino video ngo ni video yamusenye ubuzima bwe bwose yongereye bimwe mu bikomeye yari afite noneho yarabyongereye ku buryo buteye ubwoba iyo tuganira mbwira ibikomeye byinshi ko afite ariko bitari byaba ngombwa ko abisohora cyangwa se abitangaza reka nkubwire ko igihe nikiba ngombwa nyine tuzaganira nawe nkabigutangariza cyangwa se tukaganira ukagira ukabona ibyo byose nyine yanga kutugaragariza igihe yambwiye ko nikigera rwose azatuganiriza akatubwira uko gahunda zimeze nabitubwira nanjye ntabwo nzabyererana nkorera mwebwe nzabibatangariza uko gahunda zizagenda ya nuko nguko gahunda zimeze urahanga utarakora subscribe kugira ngo gahunda zijye zigenda neza na sharing ino video kuri bashuti bawe kugira ngo nabo babwire bakore subscribe tezanye imbere niko gahunda zimeze umeze neza nkunda kubikubwira gushimira imana wowe isi rwose yakomeye amashyi gutekereza kure wavuye kugira ngo bigufashe kugira abo ufasha bari ku rwego nk'urwo wavuyeho byo bizagufasha cyane ariko rwose nubona ikigukomeye amashyi ntubibuke ibihe urimo byahashize nta muntu uzabasha gufasha ni ukuri
kandi utabasha gufasha ntabwo bizaba byiza gufasha abafite imitima ikomeretse inkongo abari gufashwa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bwo kuganirizwa mu buryo bw'ubushobozi ufite uburyo wamufashamo nabyo nta kibazo na kimwe ushobora kumufasha kugira ngo gahunda zigende neza gatanu kuri gatanu yes ngira ngo andi makuru arenze angayo nzagerageza kuyakumenyera nayo nzayaguha gusa icyo nari nkubwiye aka kanya nuko nakubwiye ko ubuzima buriya mugore utari aheza ngira ngo yambwiye ko abamunzi ibihumbi icumi yonyine ariko nayo kuyabona ngo abari ibibazo bikomeye cyane ntabwo ajya nibura yishyura n'amezi abiri ahora nyine bamusohora nuko gahunda zimeze nuko yabimbwiye ibindi byinshi bitandukanye nzagenda mbigukurikiranira nzabikubwira yes urakoze cyane